Yo disi, ese namwe muri kubibona ukuntu Alice ari kugenda akomeza gufasha Lucky? Mwabibonye ubwo Lucky yari yicaye hanze, Alice yahise ahamusanga. Ubwo yabonaga yigunze, ameze nkaho afite ikibazo, amubajije ikibazo afite, avuga ko umutwe uri kumurya. Nibwo yahise amusaba kuba yajya kumuzanira ikinini cy'umutwe ngo abe yakinywa, ariko yamukoragaho yumva niba afite umuriro. Murabona ko rwose Alice yita kuri Lucky nka musaza we, ibintu murabona ko biba ari umutekano. Murabona ko rwose ahangaha ibintu bimeze neza muri uru rugo. Ukuntu Lucky yibaniye neza na Alice, murabona ko ari ibintu byiza, kandi ndabizi neza ko namwe mubikunda. Ababikunda nkanjye, ndabasaba kugira ngo mubidusangize muri comment, mubitubwire, mutubwire ndetse n'ukuntu muri kubona ibi bintu bizagenda, aho filime yacu iri buze kuba yagana. Kandi nsaba wowe utari wakanda subscribe kugira ngo uyikande, maze ufungure n'inzogera, dukomeze kugenda twibanira muri ibi biganiro 5 kuri 5, twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni umwanya wo kuganira kuri filime yacu, turagenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba muri filime yacu, ariko turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Muze hano dukomeze tubane, maze turushaho kugenda dusobanukirwa na filime yacu, ariko dukomeza kugenda turyoherwa. Murabona ko Alice rwose akomeje kwita kuri Lucky. Mwabibonye neza ukuntu yasanze yicaye hanze, maze amuhatiriza kuba yajya kumuzanira ikinini cy'umutwe, ubwo Lucky yamubwiraga ngo ntago akunda ibinini, ntago ajya akunda kunywa imiti. Ariko Alice yakomeje kumuhata, aravuga ati: "Ngewe ntago nakwemerera, ntago nkunda kubana n'abantu barwaye. Ngiye kukuzanira imiti, ngiye kukuzanira ibinini by'umutwe, ntago wabimbuza ngo mbe nakwemerera." Nibwo yagiye kubimuzanira, arangije aramuhereza, maze aramusomya. Amaze gusoma, mwabonye ko rwose Lucky adakunda imiti, yari agiye kuba yakigarura, ariko Alice akomeza kumubwira ati: "Ongera unywe amazi maze kibe cyamanuka." Murabona ko ibintu rwose ari umutekano. Alice kuba yita kuri Lucky, murabona ko ari ibintu binaryoshe, ibintu bimeze neza cyane. Ese ubundi ko twe twabonye muri iyi minsi Alice yari amaze iminsi yigunze, mwabonaga ko rwose yari afite ikibazo, kandi ikibazo yari afite nta kindi, ni uko ari we yatekerezaga uburyo yazahura na Lewis akamubwira ukuri kose, akaba yamubwira uko ibintu byagenze, ibyo bamubeshera byose, akaba yamenya uko bimeze, maze Lewis akamenya ko Alice arengana muri biriya byose, nta na kimwe yigeze akora. Kandi muri iyi minsi murabona ko na Lewis nawe afite ikibazo gikomeye cyane, aho akomeje kugenda yikundishwa kuri Tricia, ashaka ko babana neza muri iyi minsi, kuko niwe muntu wenyine wakumvisha mama we ko adashaka kuba yakundana nawe, ndetse na biriya by'ubukwe mama we ari gupanga bitazigera bishoboka. Ariko Lewis turabona ko Tricia yamubereye ibamba. Mwabonye ukuntu yamuteye urushyi ubwo yashakaga kuba yamwinginga, ari kumusaba imbabazi, avuga ati: "Hari ikintu nshaka kuba nakubwira." Mwarabibonye ibyo yamukoreye byose. Ese guys, muratekereza ibi bintu bizagenda bite? Lewis azava muri uru rujijo bigenze bite? Ndabashimiye mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao, ndabakunda cyane.